Mana nyagasani fasha umuntu wese uri kumva iki kiganiro acyumva kirangize kabisa. Wowe uri kumva iki kiganiro ndakwinginze kirangize. Ni Imana ishimwe Jiliberi, uyu ni umwana ufite ubusesenguzi budasanzwe, ni umwana uri kugenda usapotingwa n'uwitwa Rugaju Rigani Faustinho ndetse n'abakunzi baba banyamakuru kabisa. Imana ishimwe Jiliberi, sahingiyi bihagaze bitengira ngo hari grupu yamushyiriweho igira ngo igende imusapotinga, hanzuwe kuzagurira sambu umuryango wiwe inka kujyana amana ishimwe Jiliberi. Ngira ngo byose tugiye kuba tubireba muri iki kiganiro. Ikindi kandi turaza kunyarukira mu ikipe ya Sport tugende tureba uburyo imyitozo iri kugenda ikorwa, iyi kipe yitegura ari Hirari Ibengazi. Ese bihagaze bite? Abakinnyi bane b'icyumweru baje kuba batorwa na EFA. Ese abo bakinnyi ni bande? Byose tugiye kuba tubiva imuzi ni muzingo. Reka mbasuze kandi mbifurize kugubwa neza abakunzi ba Wezo TV Show ni TIG tura muzike nkuko umumaze kubimenyera. Kanda subscribe ukandira like utwandikire comment ndetse unadushiyaringire. Ni ibiganiro tugenda tukugezaho umunsi ku wundi. Ni Imana ishimwe Jiliberi, uyu yagaragaje ubusesenguzi budasanzwe ngira ngo abenshi mwagiye mumwumva kuri Radio Rwanda ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye agenda agaragaza ubuhanga budasanzwe haba ku mupira w'amaguru ndetse no kuanaliza yagiye no ku kibuga kuri Kigali Press Stadium kureba imikino igiye itandukanye yagiye asesengura. Imana ishimwe Jiliberi, ngira ngo hari gahunda yagiye imushyirirwaho, ni gahunda yashyizweho n'uwitwa Rugaju Rigani ndetse na Faustinho. Then abakunzi baba banyamakuru bagenda ababa supportinga ni urubuga rwa WhatsApp ruriho saying in, avuga ko ruri active, abantu bari kugenda abatanga uko bishoboye kabisa n'amafaranga agenda yakirwa n'uwitwa Nkusi. Ngira ngo Nkusi ni umufasha witwa Jean Paul Nkurunziza. Asahingi baje kuba batangaza uko gahunda iteye. Tugiye kuba tureba iyo gahunda uko iteye. Imana ishimwe Jiliberi, ariko reka tubanze twanzike tujye mu ikipe ya Sport tubabwire uko bimeze. Ngira ngo ikipe ya Sport iri mu myitozo yitegura ari Hirari Ibengazi ku mukino uzaba ku itariki 24 z'uku kwezi, hazaba ari ku cyumweru kuri Kigali Press Stadium. Ngira ngo Rayon Sport muri kugenda mubona imyitozo iri kugenda ikora, ngabo abanyezamu uwitwa Tegekimana Aboneri Adolphe n'uwitwa Simon Tamari ubona ko bari kubakoresha imyitozo ikarishye kabisa. Muri kugenda mubibona muri screen ukuntu abanyezamu bari kugenda abashamburiye bakora imyitozo karahabutaka. Ni ikipe ya Sport ifite intego yo kuzatsinda iyi kipe ya Al Hilal Ibengazi kugira ngo irebe uburyo yakikarifiya mu matsinda. So reka dutegereze turebe, ngira ngo nini nkuru nziza, dore ko iyi kipe yaje kuba yemererwa ko abafana bayo bazaba bari kuri stade kugira ngo bazabe bayitiza umurindi. Burya kenshi iyo ikipe iri gukina ibona abafana bayo hafi akenshi ikorana ibakwe kabisa. Ni ibintu byiza cyane ku ikipe ya Rayon Sport iri kugenda yitegura Al Hilal Ibengazi. Abenshi bari kugenda abayisa aba insinzi uwitwa Menizelifani nawe yahoze atangaza ko byanga byakunda agomba gusezerera ikipe ya Al Hilal Ibengazi. Reka dutegereze tuzagenda tubireba. Ikindi kandi Rayon Sport iri kugenda igurisha jezi byari 2018 ariko jezi yayihananuye yayishyize ku 2015 kabisa. Ni uguhera tariki 21 z'uku kwezi kugeza kuri 30. Byanga byakunda irifuza ko abafana ba Rayon Sport bagura iyi jezi kugira ngo izabe iri kuri stade ubona ko ikipe imeze neza cyane. Burya kenshi ikipe iri gukina abafana bambaye imyambaro yayo biba abishimishije. EFA yaje kuba itora abakinnyi bane kabisa, navuga ko ari abakinnyi bitwaye neza muri Champions League byanga byakunda kuko handitse Player of the Week, ngira ngo nabakinnyi b'icyumweru. Hari uwitwa Bellingham ni umukinnyi ukina muri Real Madrid kabisa, yaje kuba anatsindira igitego. Undi yitwa Joao Felix akina mu ikipe ya FC Barcelona. Hari uwitwa Galeno wo muri Porto mu gihugu cya Portugal ndetse n'uwitwa Odegaard akinira ikipe ya Arsenal. Ngabo abakinnyi bane b'icyumweru kabisa EFA yaje kuba igaragaza. Reka tunyaruke twigire kuri Imana ishimwe Jiliberi. Ngira ngo Imana ishimwe Jiliberi witwa Rugaju Rigani yahoze atangaza ko ikihutirwa mbere na mbere ari uko uyu mwana yashakirwa ishuri. Tayari ishuri yaje kuba aribona ni ishuri riri mu karere ka Gasabo umurenge wa Ndera hafi kuri 15. Ngira ngo abenshi barahazi kuri 15 akenshi uri kuva Remera ujya za Rwamagana imodoka zica kuri 15.
ni ikigo cyitwa College Doctrina. Iki kigo nicyo uwitwa Manishimwe Egilbert agomba kuba a joining. Ese igikorwa agihagaze gite? Tugiye kurebera hamwe kabisa uko igikorwa cyo kumushyigikira agihagaze. Ngira ngo uwitwa Faustino yaje kuba atangaza uko gahunda iteye. Yatangaje ko muri iki cyumweru gahunda irasa nkaho isojwe, ariko bitavuze ko uwitwa Manishimwe Egilbert atazakomeza gufashwa apaka asoje amashuri yisumbuye. So azakomeza gufashwa, ariko muri iki cyumweru niho bagiye kuba bareba ibyamaze gutangwa kugira ngo babikusanye babe bashakira uwitwa Manishimwe Egilbert ibikoresho by'ishuri. Ni ukuvuga ngo Manishimwe Egilbert kwa gatandatu aravanyaruguru aza i Kigali, ariko azaza i Kigali ari kumwe na mama we umubyara. Bisobanuye ko kuwa mbere agomba kuba yageze ku kigo. Ni ikigo cyitwa College Doctrina azakijoininga, ariko muri weekend araherezwa ibikoresho by'ibanze kugira ngo azabe yitabira iri shuri afite ibikoresho. Noneho nyuma witwa Rugaju Urigani azashyikiriza mama wa Egilbert envelope y'ubufasha abantu ubitanze. Urumva bwa bufasha abantu bari kugenda bakusanya muri ya groupe nahoze mbabwira n'abandi bantu wenda bagiye batanga ku ruhande ayo mafaranga cyangwa se izo nkunga zose zizakusanywa. Noneho uwitwa Rugaju Urigani ashyikirize mama wa Egilbert ubufasha cyangwa se iyi mpano abakunzi ba Manishimwe Egilbert bagiye batanga. So reka dutegereze turebe ko iki gikorwa kizaba kigenda. Dukomeze tunasabire umugisha Rugaju Urigani, tusabire Faustino ndetse n'abantu bagiye batanga ubufasha bwo gushyigikira uwitwa Manishimwe Egilbert. Ngira ngo ni igikorwa cy'urukundo. Uyu Manishimwe yagaragaje impano idasanzwe, baravuga bati reka bamusapotinge banamushyire mu ishuri ryiza kugira ngo akomeze akurikirane umwuga w'ubunyamakuru, dore ko uyu mwana azavamo umusesenguzi mwiza kabisa. Yarakeneye kuba yashyirwa ahantu heza yewe akanabungwabungwa, nibyo biri kugenda abimukorerwa. So ni ibintu byiza kuri abanyamakuru kabisa bakoze igikorwa cyiza cyane kabisa. Turakomeza kugenda tubagezaho byinshi kuri Manishimwe Egilbert. Uyu Manishimwe Egilbert nta utaramukunze kabisa. Nahoze mbona benshi bakomanta bavuga bati nta kuntu Manishimwe Egilbert mwazamujyana ku mukino uzahuza APR FC ndetse na Marine akaba yanawogeza. Reka dutegereze turebe nahoze bamwe mu bakunzi be mbona bagenda ababyandika kabisa, ubona ko bafite inyota yo kumva Egilbert yogeza umupira byanga byakunda namara kubona imyuka, dore ko akiri muto ya ku myaka 13. Nabyo birashoboka ko azagenda abikora. Ikindi kandi Rayon Sports iri kugenda ishimira bamwe mu bakunzi bayo bari kugenda bagaragara muri jezi yabo kabisa. Nkiyo ni couple muri kugenda mubona muri screen kabisa, uwitwa Nepo Dani muri kumubona n'umukunzi we kabisa mu jezi nziza ya Rayon Sports kabisa. Nahoze mbona Rayon Sports ya mu postinze igaragaza ko ari ibintu byiza cyane kabisa. So reka dukomeze dushyigikire Rayon Sports twambara jezi yayo, dore ko navuga ko ari jezi nziza itagize iki twe muri kugenda mubona muri screen rwatubye Abudul n'abakobwa bamugaragiye uburyo baberewe kabisa. Ni byinshi tugenda tubagezaho no West TV show, ukanda subscribe kugira ngo utazajya ucikwa. Ni TIG turamuzika ibiganiro byo numunsi kuwundi tugenda atubibagezaho.